Nyagasani Yesu navane namwe. Magambo yo mwivanjiri ntagatifu ko yanditswe na Luka. Icyo gihe Yesu abwira rubanda ati muramenye mwirinde kugira irari ry'ibintu kuko nawe umuntu yatunga ibintu byinshi bite ntabwo ari byo bimubeshaho. Nuko abaciriye umugani ati habayeho umuntu w'umukungu wari wejeje imyaka myinshi aribaza ati ndagira nte ko ari nawo mfite mpunika imyaka yanjye. Nuko aribwira ati dore uko ngiye kubigenza ndahasenya ibigega mfite nubaka ibindi bibiruta mpunikemo ingano zanjye n'ibindi bintu byanjye byose. Maze nzibwire nti dore mfite ibintu byinshi munitse bizamaze igihe kirekire ubu ngiye kuruhuka ndye nywe ndabagire. Ariko Imana iramubwira iti wakibura bwenge we muri iri joro uri bunyaga ubuzima bwawe ubwo si ibyo wahunitse bizaba ibyande. Nguko uko bimerera umuntu wikungahaza ubwe aho guharanira ubukungu buva ku Mana. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe dukoraniye muri ingoro y'Imana kugira ngo dushimire Imana ibyiza idahwema kutugirira. Yaduhaye guhinga turasarura, korora, ubworozi bugenda neza, gukora ubucuruzi turunguka. Yaduhaye urubyaro kuri bamwe, kwiga amashuri bamwe bararangiza abandi baracyayarimo. Ibyiza twavuga twashimira Imana ni byinshi, ariko se uwo muco tuwukomorahe? Twabyumvise mu masomo twasomewe mu ijambo ry'Imana ryatubibwemo. Buri ijambo ry'Imana naryo ryera imbuto, ndetse imbuto nyinshi iyo ryitaweho rikabibwa mu mutima mwiza, umuntu agenda ko agenda akura agenda yunguka indi migenzo, cyane cyane imigenzo iri mu rukundo, ubugwaneza, ubuntu. Ibyo nibyo twumvise mu isomo rya mbere, aho Abayisiraheli mu mibereho yabo basabwaga
kutibagirwa Imana yabahaye igihugu cyiza nyuma y'ibyago byinshi bagiye bagirira mu kukibura igihe bajyanwaga mu Misiri igihe bajyanwaga bunyago ariko ijambo ry'Imana ryatubwiraga ko buri muri Isiraheli atagomba kwibagiza Imana kubera ko ubuzima bwe ariyo bushingiyeho mu burere rero abayisiraheli bahabana kuva umwana akivuka yavutse umubyeyi aramufata akamutongera mubyo amutongera rero avuga ati dore Imana iguhaye ubuzima mwana kura ujye juru ariko ntuzibagirwe ko umubyeyi Imana yacu yatuvanye mu Misiri yadukuye mu byago bikomeye by'ubucakara yatwambukije inyanja y'umutuku itugenda imbere mu butayu hanyuma iduha manu iduha amazi ituyobora mu gihugu cy'isezerano ibyo ngibyo ntuzabyibagirwe umwana ubwo burere akabukurana aziko ubuzima afite bukomoka ku bakurambere ariko bukomoka ku Mana cyo ni ikintu gikomeye mu bayisiraheli kuva kera kugera na n'ubu nugira icyo weza mbere yuko ukiganura banza uganuza Imana wibuka ibyo byose Imana rero natwe nk'abanyarwanda yaduhaye igihugu cyiza igihugu gitemba amata n'ubuki igihugu kitugaburira kuva mu bwana kuva tuvuka kugeza tubaye bakuru natwe rero kwibagiza ibyo ngibyo ko kuva kera na kare kugeza ubu ngubu icyo gihugu ari cyo kitubeshejeho icyo gihugu ari cyo dukuriramo icyo gihugu ari cyo kitugira icyo turi cyo kwiyibagiza rero Imana yaturemeye ahangaha mu gihugu cy'imisozi igihumbi twaba tubaye indashima tutayishimye ariko mu byiza yaduhaye muri iki gihugu yaduhaye n'ijambo ryayo ijambo ryayo turabizi nuko jambo yigira umuntu agira ate abana natwe uwo jambo rero waturutse ku Mana niwe waje kuduha ubuzima busendereye niwe waje kudutunga kugira ngo mu mibereho yacu turusheho kuba abantu turusheho kumva ko turi biremwa by'Imana turusheho kumva ko ubuzima dufite nubwo mugenzi wacu afite ubwo buzima tubukomora ku Mana dusabane nk'abavandimwe ko dusangiye igihugu kimwe ko dusangiye ururimi rumwe ko dusangiye umuco umwe ibyo kubyirengagiza ntabwo
ubu Kristo twa bwakira ngo ufate twirengagije ibyo ngibyo. Nanone ijambo ry'Imana rikatubwira riti ntimube abakungu kiburabwenge, ntimube nk'umukungu kiburabwenge. Mukungu kiburabwenge navuga ko ari umuntu warenzwe, ari umuntu utazi iyo ava n'iyo agana. Uriya mwumvise plani ye niyo kumva ko ibyishimo bye bishingiye kuri iyi si, bishingiye mu bintu afite, bishingiye ku musaruro yabonye, ariko akiyibagiza Imana yabimuhaye. Uwo ni umukungu kiburabwenge. Kwebweho rero nk'abakristu, nk'abashakashaka Imana ijoro n'amanywa, ntabwo twari twagera aho ngaho, nta nubwo tugomba kugera aho ngaho ngo tube abakungu biburabwenge, ahubwo nk'uko Pawulo yabitugiriyemo inama yatubwiye ati arubiba ari uwuhira abo ngabo ni abakozi, kuko utuma bya bindi bibaho, bya bindi bimera, bya bindi bikura bikabyara imbuto, uwo nguwo ni we tugomba gukuraho ubwenge, uwo nguwo ni we tugomba gushyira imbere. Bavandimwe rero, ubuse twirate ko turi abakungu, twirate ko muri uru Rwanda twaheraheje, muri uru Rwanda koko tudakeneye Imana, ko turi abakire Imana tutayikeneye mu buzima bwacu? Mubona ko buri munsi igenda gahoro gahoro iduteza agatambwe, gatambwe tukabona iby'amaso yacu abona, ariko no hirya y'iby'amaso atabona tukabicengera mu isengesho ryicishije bugufi, tukahabona ya Mana itagaragara ariko yigaragariza mu bayo, yigaragariza mu byo yaturemeye. Ubwo bukungu rero bwo kugenda ukayibona hirya y'ibitagaragara, ubwo bukungu bwo kugenda ubona gahoro gahoro ko Imana iduha ubuzima ikabudukomereza, ndetse yewe ikaba yaranadutsindiye n'icyago gikomeye, icyago cy'urupfu, ubwo bukungu butuma twicisha bugufi tugashakashaka ko iyi si twayibamo tukayihindura nziza, kuri uru Rwanda twarubamo tukaruhindura rwiza. Ariko ntitwibagirwe uduha ubwo buzima, uduha ibyo byose byiza, ibyo byose dutunze, iduha wa mwuka duhumeka, iduha byose. Dusabirane rero
mwiki gitambo cy'ukaristi kugira ngo mu rugendo turimo hano ku isi dukomeze tugendane nayo dukomeze tubibe dukomeze twuhire iby'Imana duhaye nimba Imana iguhaye urubyaro uhira abana barere neza Imana izakwiragaragariza muri urwo rubyaro bahuburere mera nk'aba bayisiraheli batibagirwa ko Imana yabavanye ahakomeye nawe umwana wawe uhora ubimwibutsa agira igitinyiro cy'Imana ariko yubahe nabandi dusabirane rero muri ubwo buryo bw'imyumvire muri ubwo bukristo muri ubwo kwakira iryo jambo jambo w'Imana wigize umuntu utubibwamo koko yera imbuto muri twe imbuto z'urukundo imbuto z'ubusabanira Imana imbuto z'ubuvandimwe imbuto z'ukwemera ndetse twizeye yuko na nyuma y'ubu buzima ahubwo tuzabona ibyishimo bisendeye maze ibyo dukora ubu ngubu muri ubu buzima bibe intangiriro y'ibindi bizaza birusheho birushijeho tubisabirane rero muri iki gitambo kandi turusheho kumva ko Imana ituri hafi kandi ubwo turi hafi tugenda dufite icyizere gikomeye cyo kubaho icyizere gikomeye cy'uko itazigera iduterana na rimwe kabone niyo twahura n'ibigeragezo kabone niyo twahura n'ibyago bikomeye ariko twumve ko no hirya yabyo hari ubuzima nyagasani Yesu nabane namwe muhaguruke twamamaze ukwemera kwacu ndemera kw'Imana hari mwe dushobora byose waremye ijuru n'isi